Wamumuhamagarira nkabimubwira. Mama bari bagize ngo bimuki? Yankuye umutaribuka none gagiye kuzana kwa Rugema. Nese kuko biri seri mama bari bagize aracyariho. Ariho nanjye niko nabyumvise. Icyo navuga nzi sinavuga ni muzima kuko ntabyo nzi nanjye niko nabyumvise. Nyawe nifashe mu ndebe bataza kubona hajya umuntu usanga hano. Ko ufite ubwoba? Kubera ibintu byose biri kuza binyitura. Kanza mukurebe. Fabi! Fabiana! Mva hano. Fabio wiriwe. Niwe mubwira ibyo umaze kumbwira. Amakuru nari muzaniye nuko no mu rugo numvishe bavuga ko mama yari bagize ari muzima, yibutse yanyweye umuti kandi agiye kuzana mu rugo kureba Rugema. Ngo iki? Niko mbyumvise. Ese genda urebe ariya mata y'umwana narishyize kuri gaze. Wanjye wese amakuru wabonye nkayo ngayo kuki yabwiye Simbi? None se Simbi ko mutigeze mumuza kubimubwira, muzi ko turi mu mugambo umwe, wambwiye ko ibyo ntasanzama gusanga nzajya mbimubwira. Hanyuma se wavuga narakubwiye ngo ninjye ubugutumye mbere kugira ikindi kintu uvuga ninjye wakabanjije kumva kubwira. Kuki utamubaje niba mpari cyangwa ntahari mbere kugira ngo ushashwe? Ibi ni ikibazo kubura mugore yibutse, ni n'ikibazo kuba ubibwiye Simbi. Isimbi yobe ko ari umwana mu mutwe afite umutima woroshye. Nose Simbi si hano. Niba ari uwa hano se agomba kumenya imipango yanjye yose. Ntabwo ari mbizi. Ubu se ko ari nawe arasanzwe ntuma nkabibabwira muri kumwe nzi ko nta kibazo byateza. Ntuzongere gukorera ikosa. Amakuru yose na Mukanambara ni Mukanambara. Ntabwo wemerewe kuba wahita ugira ikintu umubwira njye ntahari. Ubwo se ntagusanga. Utahansanga ukayabanza ukayamira. Cyangwa ugashaka ubundi buryo ukoramo. Hanyuma se ngo araza hano byari. Ntabwo nzi igihe. Yibutsa ubu ameze neza bari kumwe bose bari kumwe hariya. Ntabwo ari mu ntabwo aravuga ko ari mu rugo numvise babivuga ariko avuga ngo ari buzane kwa Rugema ngo yibutse. Niba Rugema hari simbizi. Kandi ibintu bari gupanga biteye ubwoba. Wabyumvise se byo bapanga? Ibyo byose nyine si byo bari gupanga. Byo kuba yaza hano. Genda rero hatagira wongera kukumva. Ntuzongere gukora iri kosa. Ntabwo byakongera kumbajije kansubire. Ikibazo cyo noneho katubayeho pe. Rugema nawe yavuga atawe. Ese ko twamenye yuko mama Iribagiza ashaka kuza ngo kwa Rugema, ese biraza kugenda gute? Dore yuko umwana witwa Fisto ariwe mukoze kwa mama Cyusa cyangwa kwa Cyusa niwe wumvishije aya makuru bwa mbere. Feri ya mbere ahantu yahise ayitira ni kwa Mukanambara. Yagiye rero ntiyabasanga mu rugo, ariko atabasanze mu rugo ntiyabyihererana, ahubwo ahita abibwira uwo ahasanze. Umuntu yarahasanze ni Isimbi. Yahise amubwira ati rero numvishije mu rugo bavuga ngo mama Iribagiza yibutse, mama Iribagiza yibutse. Rero kuba yibutse mama Iribagiza ngo afite gahunda ngagiye no kuza ahangaha. Murabizi rero uyu umuntu ari kumviriza hari bimwe yumva nabi, hari bimwe yumva amahoshoka, hari n'ibyo nyine yumva ariko kugira ngo abibwire undi muntu akashyiramo amakabya nkuru no kugira ngo tunagende abeshyamo nyine. Rero uyu Fisto yahise atangira abwira Isimbi. Isimbi yo byamukanze kuko mama Iribagiza ntabwo amuzi, ikindi yabwiwe yuko yapfuye. Rero kumva ngo mama Iribagiza yibutse kandi we yarazi ko yapfuye, yahise abaza Fisto si yazutse se? Fisto aravuga ati njye ntabwo mbizi, icyo bambwiye cyo numvishije nuko numvishije ko yibutse. Ese Fisto kuri kubona yaje akahitaho amakuru Isimbi ntabwo bishobora kumugiraho ingaruka. Isimbi ni inshuti, yatangiye kuba inshuti mu gihe ya Iribagiza kubera ubona yuko Iribagiza yafashe umwana wa Isimbi aramumuzanira agiye bagiye kumwica. Rero yahise aba inshuti na Isimbi. Rero Isimbi asigaye agira akabazo ukabona bwenda no kwa Iribagiza ndetse n'abandi. Ese ntabwo ashobora kuza kubabwira ati nagiye kubona mbona Fisto araje amaye ayo makuru. Rero Fabiola yaje, Fabiola amaze kuza Fisto arabimutekereza. Amaze kubimutekerereza Fisto arangije Fabiola amukubita urushyi aramubwira ngo ibi bintu ukoze ntabwo byari byo, wakagombye kuza, wamara kuza ugakomanga ukambaririza, wabona ntahari ukagenda, ariko kuza uhita ubibwira uyu nguyu Isimbi ni akaga kandi ugiye kudushyiramo, udushyize mu bindi bibazo, kuko Isimbi ashobora kuza akaba yabivuga. Ikindi nabibutsa, nta nubwo Fabiola azi uburyo umwana yabonetse we Isimbi, ntabwo abizi kuko na Isimbi yaramwihoreye ntiyamubwiye kata cyangwa se wenda yakoresheje kugira ngo abone umwana we. Rero Fisto yaje gusubirayo Mukanambara yicarana na Fabiola, Fabiola arabimutekerereza, ariko Mukanambara ntabwo ibyo ngibyo wabyitayeho cyane, ahubwo ikintu yitayeho ni icy'umukobwa we Nyamuhungu, umuhungu wamukunze ari guha amafaranga Mukanambara, ariko umukobwa akaba yanze uwo muhungu, kandi uwo muhungu afite ubushobozi, uwo muhungu kuba afite ubushobozi aremera no gufasha umuryango. None Mukanambara yarakaye kugera n'aho asigaye atuka Nyamukobwa amubwira ngo nta kibi nkwifuriza, ndakwifuriza iterambere. Rero kuba nkwifuriza iterambere, tegereza, mbabarira utegereze, nurangiza gutegereza ube wafata umwanzuro ujye kuri uriya musore, kuko ibintu byo kujya kuri uwo musore w'umukene niho uzaza usanga uduteza ibibazo, ujye uduhamagara utubwira ngo byagenze gutya byagenze gutya. Ese ko twamenye yuko mama Iribagiza ashaka kuza ngo kwa Rugema, ese biraza kugenda gute? Dore yuko umwana witwa Fisto ariwe mukozi kwa mama Cyusa cyangwa kwa Cyusa niwe wumvishije aya makuru bwa mbere. Feri ya mbere ahantu yahise ahitira ni kwa Mukanambara, yagiye rero ntiyabasanga mu rugo, ariko atabasanze mu rugo ntiyabyihererana, ahubwo ahita abibwira uwo ahasanze. Umuntu yari ahasanze ni Isimbi, yahise amubwira ati rero numvishije mu rugo bavuga ngo mama Iribagiza yibutse, mama Iribagiza yibutse. Rero kuba yibutse mama Iribagiza ngo afite gahunda ngagiye no kuza ahangaha. Murabizi rero iyo umuntu ari kumviriza hari bimwe yumva nabi, hari bimwe yumva amahoshoka, hari n'ibyo nyine yumva, ariko kugira ngo abibwire undi muntu akashyiramo amakabyankuru no kugira ngo tunagende abeshyamo nyine. Rero uyu Fisto yahise atangira abwira Isimbi, Isimbi yo byamukanze kuko mama Iribagiza ntabwo amuzi, ikindi yabwiwe yuko yapfuye. Rero kumva ngo mama Iribagiza yibutse kandi we yarazi ko yapfuye, yahise abaza Fisto si yazutse se? Fisto aravuga ati njye ntabwo mbizi, icyo bambwiye cyo numvishije nuko numvishije ko yibutse. Ese Fisto kuri kubona yaje akahitaho amakuru Isimbi ntabwo bishobora kumugiraho ingaruka. Isimbi ni inshuti, yatangiye kuba inshuti mu gihe ya Iribagiza, kubera ubona yuko Iribagiza yafashe umwana wa Isimbi aramumuzanira agiye bagiye kumwica, rero yahise aba inshuti na Isimbi. Rero Isimbi asigaye agira akabazo, ukabona bwenda no kwa Iribagiza ndetse n'abandi, ese ntabwo ashobora kuza kubabwira ati nagiye kubona mbona Fisto araje amaye ayo makuru. Rero Fabiola yaje, Fabiola amaze kuza Fisto arabimutekerereza, amaze kubimutekerereza Fisto arangije Fabiola amukubita urushyi aramubwira ngo ibi bintu ukoze ntabwo byari byo, wakagombye kuza, wamara kuza ugakomanga ukambaririza, wabona ntahari ukagenda, ariko kuza uhita ubibwira uyu nguyu Isimbi ni akaga kandi ugiye kudushyiramo, udushyize mu bindi bibazo, kuko Isimbi ashobora kuza akaba yabivuga. Ikindi nabibutsa, nta nubwo Fabiola azi uburyo umwana yabonetse we Isimbi, ntabwo abizi kuko na Isimbi yaramwihoreye ntiyamubwiye kata cyangwa se wenda yakoresheje kugira ngo abone umwana we. Rero Fisto yaje gusubirayo Mukanambara yicarana na Fabiola, Fabiola arabimutekerereza, ariko Mukanambara ntabwo ibyo ngibyo wabyitayeho cyane, ahubwo ikintu yitayeho ni icy'umukobwa we Nyamuhungu, umuhungu wamukunze ari guha amafaranga Mukanambara, ariko umukobwa akaba yanze uwo muhungu, kandi uwo muhungu afite ubushobozi, uwo muhungu kuba afite ubushobozi aremera no gufasha umuryango. None Mukanambara yarakaye kugera n'aho asigaye atuka Nyamukobwa amubwira ngo nta kibi nkwifuriza, ndakwifuriza iterambere. Rero kuba nkwifuriza iterambere, tegereza, mbabarira utegereze, nurangiza gutegereza ube wafata umwanzuro ujye kuri uriya musore, kuko ibintu byo kujya kuri uwo musore w'umukene niho uzaza usanga uduteza ibibazo, ujye uduhamagara utubwira ngo byagenze gutya byagenze gutya. Ese ko twamenye yuko mama Iribagiza ashaka kuza ngo kwa Rugema, ese biraza kugenda gute? Dore yuko umwana witwa Fisto ariwe mukozi kwa mama Cyusa cyangwa wo kwa Cyusa niwe wumvishije aya makuru bwa mbere. Feri ya mbere ahantu yahise ahitira ni kwa Mukantambara. Yagiye rero ntiyabasanga mu rugo, ariko atabasanze mu rugo ntiyabyihererana, ahubwo ahita abibwira uwo ahasanze. Umuntu yari ahasanze ni Isimbi. Yahise amubwira ati rero numvishije mu rugo bavuga ngo mama Iribagiza yibutse, mama Iribagiza yibutse. Rero kuba yibutse mama Iribagiza ngo afite gahunda ngagiye no kuza ahangaha. Murabizi rero iyo umuntu ari kumviriza hari bimwe yumva nabi, hari bimwe yumva amahoshoka, hari n'ibyo nyine yumva, ariko kugira ngo abibwire undi muntu akashyiramo amakabyankuru no kugira ngo tunagende abeshyamo nyine. Rero uyu Fiston yahise atangira abwira Isimbi. Isimbi yo byamukanze kuko mama Iribagiza ntabwo amuzi, ikindi yabwiwe yuko yapfuye. Rero kumva ngo mama Iribagiza yibutse kandi we yarazi ko yapfuye, yahise abaza Fiston si yazutse se? Fiston aravuga ati njye ntabwo mbizi, icyo bambwiye cyo numvishije nuko numvishije ko yibutse. Ese Fiston kuri kubona yaje akahitaho amakuru Isimbi ntabwo bishobora kumugiraho ingaruka. Isimbi ni inshuti, yatangiye kuba inshuti mu gihe ya Iribagiza kubera ubona yuko Iribagiza yafashe umwana wa Isimbi aramumuzanira agiye bagiye kumwica. Rero yahise aba inshuti na Isimbi. Rero Isimbi asigaye agira akabazo, ukabona bwenda no kwa Iribagiza ndetse n'abandi. Ese ntabwo ashobora kuza kubabwira ati nagiye kubona mbona Fiston araje amaye ayo makuru. Rero Fabiola yaje, Fabiola amaze kuza Fiston arabimutekerereza. Amaze kubimutekerereza Fiston arangije Fabiola amukubita urushyi aramubwira ngo ibi bintu ukoze ntabwo byari byo, wakagombye kuza, wamara kuza ugakomanga ukambaririza, wabona nahari ukagenda, ariko kuza uhita ubibwira uyu nguyu Isimbi ni akaga kandi ugiye kudushyiramo, udushyize mu bindi bibazo, kuko Isimbi ashobora kuza akaba yabivuga. Ikindi nabibutsa, nta nubwo Fabiola azi uburyo umwana yabonetse we Isimbi, ntabwo abizi kuko na Isimbi yaramwihoreye ntiyamubwiye kata cyangwa se wenda yakoresheje kugira ngo abone umwana we. Rero Fiston yaje gusubirayo Mukantambara yicarana na Fabiola, Fabiola arabimutekerereza, ariko Mukantambara ntabwo ibyo ngibyo wabyitayeho cyane, ahubwo ikintu yitayeho ni icy'umukobwa we Nyamuhungu, umuhungu wamukunze ari guha amafaranga Mukantambara, ariko umukobwa akaba yanze uwo muhungu, kandi uwo muhungu afite ubushobozi, uwo muhungu kuba afite ubushobozi aremera no gufasha umuryango. None Mukantambara yarakaye kugera n'aho asigaye atuka Nyamukobwa amubwira ngo nta kibi nkwifuriza, ndakwifuriza iterambere. Rero kuba nkwifuriza iterambere, tegereza, mbabarira utegereze, nurangiza gutegereza ube wafata umwanzuro ujye kuri uriya musore, kuko ibintu byo kujya kuri uwo musore w'umukene niho uzaza usanga uduteza ibibazo, ujye uduhamagara tubwira ngo byagenze gutya byagenze gutya. Ese ko twamenye yuko mama Iribagiza ashaka kuza ngo kwa Rugema, ese biraza kugenda gute? Dore yuko umwana witwa Fiston ariwe mukozi kwa mama Cyusa cyangwa wo kwa Cyusa niwe wumvishije aya makuru bwa mbere. Feri ya mbere ahantu yahise ahitira ni kwa Mukantambara. Yagiye rero ntiyabasanga mu rugo, ariko atabasanze mu rugo ntiyabyihererana, ahubwo ahita abibwira uwo ahasanze. Umuntu yari ahasanze ni Isimbi. Yahise amubwira ati rero numvishije mu rugo bavuga ngo mama Iribagiza yibutse, mama Iribagiza yibutse. Rero kuba yibutse mama Iribagiza ngo afite gahunda ngagiye no kuza ahangaha. Murabizi rero iyo umuntu ari kumviriza hari bimwe yumva nabi, hari bimwe yumva amahoshoka, hari n'ibyo nyine yumva, ariko kugira ngo abibwire undi muntu akashyiramo amakabyankuru no kugira ngo tunagende abeshyamo nyine. Rero uyu Fiston yahise atangira abwira Isimbi. Isimbi yo byamukanze kuko mama Iribagiza ntabwo amuzi, ikindi yabwiwe yuko yapfuye. Rero kumva ngo mama Iribagiza yibutse kandi we yarazi ko yapfuye, yahise abaza Fiston si yazutse se? Fiston aravuga ati njye ntabwo mbizi, icyo bambwiye cyo numvishije nuko numvishije ko yibutse. Ese Fiston kuri kubona yaje akahitaho amakuru Isimbi ntabwo bishobora kumugiraho ingaruka. Isimbi ni inshuti, yatangiye kuba inshuti mu gihe ya Iribagiza kubera ubona yuko Iribagiza yafashe umwana wa Isimbi aramumuzanira agiye bagiye kumwica. Rero yahise aba inshuti na Isimbi. Rero Isimbi asigaye agira akabazo, ukabona bwenda no kwa Iribagiza ndetse n'abandi. Ese ntabwo ashobora kuza kubabwira ati nagiye kubona mbona Fiston araje amaye ayo makuru. Rero Fabiola yaje, Fabiola amaze kuza Fiston Fiston arabimutekerereza. Amaze kubimutekerereza Fiston arangije Fabiola amukubita urushyi, aramubwira ngo ibi bintu ukoze ntabwo byari byo, wakagombye kuza, wamara kuza ugakomanga ukambaririza, wabona ntahari ukagenda, ariko kuza uhita ubibwira uyu nguyu Isimbi ni akaga kandi ugiye kudushyiramo, udushyize mu bindi bibazo, kuko Isimbi ashobora kuza akaba yabivuga. Ikindi nabibutsa, nta nubwo Fabiola azi uburyo umwana yabonetse we Isimbi, ntabwo abizi, kuko na Isimbi yaramwihoreye ntiyamubwiye kata cyangwa se wenda yakoresheje kugira ngo abone umwana we. Rero Fiston yaje gusubirayo Mukanambara yicarana na Fabiola, Fabiola arabimutekerereza, ariko Mukanambara ntabwo ibyo ngibyo wabyitayeho cyane, ahubwo ikintu yitayeho ni icy'umukobwa we Nyamuhungu, umuhungu wamukunze ari guha amafaranga Mukanambara, ariko umukobwa akaba yanze uwo muhungu, kandi uwo muhungu afite ubushobozi, uwo muhungu kuba afite ubushobozi aremera no gufasha umuryango. None Mukanambara yarakaye kugera n'aho asigaye atuka Nyamukobwa, amubwira ngo nta kibi nkwifuriza, ndakwifuriza iterambere. Rero kuba nkwifuriza iterambere, tegereza, mbabarira utegereze, nurangiza gutegereza ube wafata umwanzuro ujye kuri uriya musore, kuko ibintu byo kujya kuri uwo musore w'umukene niho uzaza usanga uduteza ibibazo, ujye uduhamagara utubwira ngo byagenze gutya, byagenze gutya. Ese ko twamenye yuko mama Iribagiza ashaka kuza ngo kwa Rugema, ese biraza kugenda gute? Dore yuko umwana witwa Fiston ariwe mukozi kwa mama Cyusa cyangwa kwa Cyusa, niwe wumvishije aya makuru bwa mbere. Feri ya mbere ahantu yahise ahitira ni kwa Mukanambara. Yagiye rero ntiyabasanga mu rugo, ariko atabasanze mu rugo ntiyabyihererana, ahubwo ahita abibwira uwo ahasanze. Umuntu yari ahasanze ni Isimbi. Yahise amubwira ati rero numvishije mu rugo bavuga ngo mama Iribagiza yibutse, mama Iribagiza yibutse. Rero kuba yibutse mama Iribagiza ngo afite gahunda ngagiye no kuza ahangaha. Murabizi rero iyo umuntu ari kumviriza hari bimwe yumva nabi, hari bimwe yumva amahoshoka, hari n'ibyo nyine yumva, ariko kugira ngo abibwire undi muntu akashyiramo amakabyankuru no kugira ngo tunagende abeshyamo nyine. Rero uyu Fiston yahise atangira abwira Isimbi, Isimbi yo byamukanze kuko mama Iribagiza ntabwo amuzi, ikindi yabwiwe yuko yapfuye. Rero kumva ngo mama Iribagiza yibutse kandi we yarazi ko yapfuye, yahise abaza Fiston si yazutse se? Fiston aravuga ati njye ntabwo mbizi, icyo bambwiye cyo numvishije nuko numvishije ko yibutse. Ese Fiston kuri kubona yaje akahitaho amakuru Isimbi ntabwo bishobora kumugiraho ingaruka. Isimbi ni inshuti, yatangiye kuba inshuti mu gihe ya Iribagiza, kubera ubona yuko Iribagiza yafashe umwana wa Isimbi aramumuzanira agiye bagiye kumwica, rero yahise aba inshuti na Isimbi. Rero Isimbi asigaye agira akabazo, ukabona bwenda no kwa Iribagiza ndetse n'abandi. Ese ntabwo ashobora kuza kubabwira ati nagiye kubona mbona Fiston araje amaye ayo makuru. Rero Fabiola yaje, Fabiola amaze kuza Fiston arabimutekerereza, amaze kubimutekerereza Fiston arangije Fabiola amukubita urushyi, aramubwira ngo ibi bintu ukoze ntabwo byari byo, wakagombye kuza, wamara kuza ugakomanga ukambaririza, wabona ntahari ukagenda, ariko kuza uhita ubibwira uyu nguyu Isimbi ni akaga kandi ugiye kudushyiramo, udushyize mu bindi bibazo, kuko Isimbi ashobora kuza akaba yabivuga. Ikindi nabibutsa, nta nubwo Fabiola azi uburyo umwana yabonetse we Isimbi, ntabwo abizi, kuko na Isimbi yaramwihoreye ntiyamubwiye kata cyangwa se wenda yakoresheje kugira ngo abone umwana we. Rero Fiston yaje gusubirayo Mukanambara yicarana na Fabiola, Fabiola arabimutekerereza, ariko Mukanambara ntabwo ibyo ngibyo wabyitayeho cyane, ahubwo ikintu yitayeho ni icy'umukobwa we Nyamuhungu, umuhungu wamukunze ari guha amafaranga Mukanambara, ariko umukobwa akaba yanze uwo muhungu, kandi uwo muhungu afite ubushobozi, uwo muhungu kuba afite ubushobozi aremera no gufasha umuryango. None Mukanambara yarakaye kugera n'aho asigaye atuka Nyamukobwa, amubwira ngo nta kibi nkwifuriza, ndakwifuriza iterambere. Rero kuba nkwifuriza iterambere, tegereza, mbabarira utegereze, nurangiza gutegereza ube wafata umwanzuro ujye kuri uriya musore, kuko ibintu byo kujya kuri uwo musore w'umukene niho uzaza usanga uduteza ibibazo, ujye uduhamagara utubwira ngo byagenze gutya, byagenze gutya. Ese ko twamenye yuko mama Iribagiza ashaka kuza ngo kwa Rugema, ese biraza kugenda gute? Dore yuko umwana witwa Fiston ariwe mukozi se kwa mama Cyusa cyangwa kwa Cyusa niwe wumvishije aya makuru bwa mbere. Feri ya mbere ahantu yahise ahitira ni kwa Mukantambara. Yagiye rero ntiyabasanga mu rugo, ariko atabasanze mu rugo ntiyabyihererana, ahubwo ahita abibwira uwo ahasanze. Umuntu yarahasanze ni Isimbi. Yahise amubwira ati rero numvishije mu rugo bavuga ngo mama Iribagiza yibutse, mama Iribagiza yibutse. Rero kuba yibutse mama Iribagiza ngo afite gahunda ngagiye no kuza ahangaha. Murabizi rero iyo umuntu ari kumviriza hari bimwe yumva nabi, hari bimwe yumva amahoshoka, hari n'ibyo nyine yumva, ariko kugira ngo abibwire undi muntu akashyiramo amakabyankuru no kugira ngo tunagende abeshyamo nyine. Rero uyu Fiston yahise atangira abwira Isimbi. Isimbi yo byamukanze kuko mama Iribagiza ntabwo amuzi, ikindi yabwiwe yuko yapfuye. Rero kumva ngo mama Iribagiza yibutse kandi we yarazi ko yapfuye, yahise abaza Fiston si yazutse se? Fiston aravuga ati njye ntabwo mbizi, icyo bambwiye cyo numvishije nuko numvishije ko yibutse. Ese Fiston kuri kubona yaje akahitaho amakuru Isimbi ntabwo bishobora kumugiraho ingaruka. Isimbi ni inshuti, yatangiye kuba inshuti mu gihe ya Iribagiza kubera ubona yuko Iribagiza yafashe umwana wa Isimbi aramumuzanira agiye bagiye kumwica. Rero yahise aba inshuti na Isimbi. Rero Isimbi asigaye agira akabazo, ukabona bwenda no kwa Iribagiza ndetse n'abandi. Ese ntabwo ashobora kuza kubabwira ati nagiye kubona mbona Fiston araje amaye ayo makuru. Rero Fabiola yaje, Fabiola amaze kuza Fiston arabimutekerereza. Amaze kubimutekerereza Fiston arangije Fabiola amukubita urushyi aramubwira ngo ibi bintu ukoze ntabwo byari byo, wakagombye kuza, wamara kuza ugakomanga ukambaririza, wabona nahari ukagenda, ariko kuza uhita ubibwira uyu nguyu Isimbi ni akaga kandi ugiye kudushyiramo, udushyize mu bindi bibazo, kuko Isimbi ashobora kuza akaba yabivuga. Ikindi nabibutsa nta nubwo Fabiola